banya ku episkopi ba sacerdoti bihayimana ba kristu bavandimwe banje kubaramutsa kandi nishimira hamwe namwe iyi minsi tumaze turi kumwe n'Ukarisitiya ku buryo budasanzwe kuko n'ubundi turabana ariko iyi minsi duhujwe n'ibyakozwe ku rwego rw'isi bifuje kubana ku buryo bw'umwihariko ndashimira Imana rero mu byagiye bivugwa bansabye kuri uyu wa gatandatu kuvuga Ukarisitiya isoko y'ubuzima impuhwe n'ubwiyunge naje no gusanga mu by'ukuri ariyo yari insanganyamatsiko y'iyi minsi yose uko ari itatu tumaze none rero turi mu cyumweru cy'ikoraniro mpuzamahanga ry'Ukarisitiya twizihiza twifatana na Kiliziya yaryijihije inshuro ya 52 i Budapesti ho muri Hongiriya tuba twarifuje kuyikora mbere ndetse mu madiyosezi hari abayikoze ariko muzi ko COVID yagiye ituvangira ku buryo bwinshi ndagira ngo rero ntange inyigisho nende ku masomo matagatifu nifashishije yo ku munsi mukuru w'isakramentu ritagatifu no ku nsanganyamatsiko nyine twahawe Ukarisitiya isoko y'ubuzima impuhwe n'ubwiyunge ayo masomo matagatifu nifashishije nayo ku munsi mukuru w'isakramentu ritagatifu mu gitabo cy'umwaka B kugira ngo washaka kuza kuyabona amenye aho yakura kuko ntari buyabasomere ariko ndayabibutse ayo masomo avuga Ukarisitiya ku buryo bwihariye nk'isoko y'ubuzima bw'igitambo cy'impuhwe kandi n'ubumwe bw'abayisangira hari isomo rya mbere ryo mu gitabo kimuka Misiri aho Musa yenda mu isezerano yenda amaraso asigaye ku bitambo batuye akayatera imbaga ataya ni amaraso y'isezerano Uhoraho agiranye namwe bishingiye kuri aya magambo yose yavuze isomo rya kabiri kuri uwo munsi ni ibaruwa yandikiye Abaheburayi naho ijambo ry'ingenzi ririmo ni ukuvuga ngo nk'amaraso ya Kristo wituye Imana y'igitambo kitagira inenge ku bwa Roho Mutagatifu yazarusha hate gusukura imitima yacu kubemera kubamwakiriye bakamwemera noneho ku buryo bwihari ivanjiri uwo munsi nanone n'amagambo y'iremwa ry'Ukarisitiya dusanga mu ivanjiri ya Mariko nimwakire murye ikino umubiri wanjye nimwakire muwe aya ni amaraso yanjye ameneye mwebwe n'abandi benshi akarangiza agira ati mu ibaruwa ya Pahulo Mutagatifu
ati muzaje mubikora munyibuka bakristo bavandimwe ndagira ngo nyuma ya masomo atatu mu murage twahawe n'Imana ubwo yatumaga Musa kugeza ubwo Yesu yiziye ubwe maze amaraso y'ibimasa byaturwaga n'inyana zatwikwaga amaraso n'ivu byaterwaga imbaga ngo bahamye isezerano bagiranye n'Imana aho Yesu Kristo yiziye ubwe yashatse kudutungisha umubiri we n'amaraso ye ku buryo ubangutse bushinze umuzi mu kwemera kandi bukumvikanisha urukundo Imana yadukunze muri Yesu Kristo ku buryo buzahoraho iteka iyo ni Ukarisitiya ntagatifu hari ahantu hatatu mu isezerano rishya ngira ngo mbibutse hashingiye inkomoko y'Ukarisitiya ntagatifu dutura duhabwa kandi dushengerera mu kwemera kwacu kwa buri munsi mu ivanje ya Yohani mutwe wa gatandatu murongo wa 56:58 Yesu ati urya umubiri wanjye kandi akanywa amaraso yanjye angumamo nanjye nkaguma muri we nguyu mugati wamanutse mu ijuru urya uyu mugati azabaho iteka amagambo Yesu Kristo yavuze icyo gihe n'ubu tukaba tucyumva impumeko yayo n'amagambo akomeye yaruhije abayumvaga icyo gihe akiyavuga hari benshi batamwumvise cyane cyane abari bagitsimbaraye ku maturo y'ibimasa n'inyana zashyizweho na Musa ariko Yesu yarakomeje ageze aho yarara yari budupfire ku musaraba yiyegereza abigishwa be mu rukundo rwimazeyo n'ubwiyoroshye bwinshi afata umugati awuha umugisha arawumanyura awuhereza abigishwa be nimwakire murye iki ni umubiri wanjye yenda n'inkongo ririmo divayi ayiha umugisha nimwakire munywe iyi ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya agiye kumenerwa mwebwe n'abandi benshi Mariko 14:22-24 ibi muzajye mubikora munyibuka Pahulo ku ya mbere yandikiye Abanyekorinti umutwe wa 11:25 bavandimwe aya magambo mvuga ntabwo ari mashya kuri mwebwe musanzwe muyazi n'uwayakubwira kuyasubiraho mu mutwe wayasubiramo nk'uko maze kuyayavuga ariko ikibazo ntabwo ari ahakiri ikibazo ni uburemere bw'aya magambo kandi uburemere bwabwo ntibupimirwa ku buhanga ntibupimirwa ku mbaraga ntibupimirwa ku bushobozi ntibupimirwa ku bushishozi urusha abandi bupimirwa mbere na mbere ku ibanga ry'ukwemera uwemera iyo yumvise ntabwo ari amagambo acyuka ahubwo ni amagambo agenda yongera imbaraga z'ukwemera kwawe kubaho gikristu bigahinduka inshingano ya buri munsi ahandi rero n'igihe yari agiye gusubira mu ijuru nanone ari kumwe n'abigishwa be arababwira ati nuko rero nimugende mwigisha amahanga yose mubabatize
mbatoze gukurikira mabateze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mbatoze gukurikiza ibyo nababwiye byose. Arangiriza kuri iri jambo ari naryo risoza ibanjiri ya Matayo ati dore ndi kumwe namwe kugeza igisi izashira. Bakristu bavandimwe ibyo murabyemera. Murabyemera? Niba mubyemera rero ndagira ngo nongire mbibemeze ko ari ukuri. Uyu Yesu wavugaga kiriya gihe abwira abigishwa b'icyo gihe natwe nicyo tubwira uyu munsi wa none. Hahirwa ababyemera kuko bazamenya Imana bategereje kuyibona ukwiri. Bakristu bavandimwe, igihe cyose dutura kandi dusangira Ukarisitiya ntagatifu tuba turi mu ndiri nyayo y'ubuzima dukesha Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe waremye Ukarisitiya, ayiduhaho igitambo cy'isezerano rishya kandi ry'iteka. Niyo mpamvu Ukarisitiya ntagatifu duturaho igitambo tukayihana ukwemera nk'ifunguro ridutunze tuba tunoza umubano wacu na Yesu Kristo. Nyagasani Yesu ugumane natwe. Isengesho buri wese yagombye kuvuga umusozo w'iri koraniro ejo buri wese yikubura ataha. Nyagasani Yesu ugumane natwe. Babigishwa bari bahagendanye n'akanya gatoya bahuzagurika mu ijoro ry'ukwemera guke, Yesu buhoro buhoro akagenda bazana ku rumuri nyarwo. Bagezeho barambwira ati nyagasani gumana natwe. Yahise abava mu maso abinjira mu mutima kuko batashye bishimye, bishimiye uwo bagendanye kandi babonye koko ko nyagasani Yesu ari muzima. N'ababaho ubuzima bagarura uruyanja binjira mu kwemera batari biteguye maze babana na Yesu Kristo. Ibyo byose nyagasani Yesu yabigiriye kugira ngo ingaruka zabyo zizaherekeze abazamwemera bose mu rugendo rw'ubuzima bwose azaba arimo. Ubuzima twahawe rero igihe tubatizwa ku izina ry'Imana Data na Roho Mutagatifu buragakomeza kunoga no gukura kugeza igihe buri wese bamuhabwaho ifunguro ry'ubuzima bamusangira bitegura kuzamubona imbonankubone. Ukarisitiya ntagatifu ni isoko idakama y'ubuzima bw'umukristo n'uyihabwa n'ubwa Kiliziya iyitura. Iyo Kiliziya itura Ukarisitiya, abakristo bagahabwa Ukarisitiya, ubuzima bwa Kristo burushaho gucengera muri isi yacu, gucengera muri Kiliziya yacu, kwinjira mu mitima yacu, tukanoza ukwemera ukubana na Kristo, tukanoza umuco ukubana kivandimwe. Mukristo muvandimwe, sanga utamwishisha mhanwe ukwemera azagutungira ubuzima agutoze kubana nawe kandi anakwigishe kubana n'abandi. Icyo gihe uzumva amahoro muri wowe, ubwiyunge hagati yawe na mugenzi wawe, ubuhabwe n'inkomoko
y'uwo musangiro w'ubuzima bwa Kristo utuye uburyo bwihariye muri Ukarisitiya ntagatifu. Agutoza kubana nawe akanakwigisha kubana n'abandi. Murabizi ko mu buzima bwa Kiliziya yacu igitambo cy'Ukarisitiya ntagatifu kiri ku isonga cy'ubuzima bwa Kiliziya yacu. Inama nkuru ya Vatikani ya kabiri yongeye kubishimangiraho igira iti, kuko Ukarisitiya ntagatifu yifitemo ubukungu bwose bwa Kiliziya, ni ukuvuga Kristu ubwe, Pasika yacu, we mugati w'ubuzima utubeshaho ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. Niwe abantu ubuzima akanabasaba nabo kwituraho igitambo bwabo hamwe nawe, batura n'imirimo yabo ndetse bagatura n'ibyaremwe byose. Ibyo bigatuma tubona ko Ukarisitiya ntagatifu ari isoko n'iherezo ry'iyogeza butumwa bwa Kiliziya. Abigishwa niyo babonezwaho, abakristu babatijwe bagakomezwa bakayoborwa ku buryo bwuzuye mu mubiri wa Kristu nyirizina ariho Kiliziya. Tubisanga ibarwa inyandiko ya Vatikani yerekeye ubuzima n'umurimo wa gisaseredoti nimero ya 52. Bakristu bavandimwe, nka wa muririmbyi wa Zaburi ngo Uhoraho nzakwitura iki ku byiza byose wangiriye, nzashyira hejuru inkongoro y'umukiro nambaza izina ryawe, nzabutura igitambo cy'ishimwe kandi niyambaze izina ry'Uhoraho. Uyu mwanditsi wa Zaburi wabiririmbaga yabayeho sinzi umwaka uwo ari wo, ibyo ari byose ni imbere ya Kristo. Iyi Zaburi umuryango wa Israheli warayiririmbaga, natwe turayiririmba. Niyo kuri uwo munsi w'isakaramentu ry'116. Iyo tuyiririmba twebwe none uyu munsi wa none, hari ubwo njya nibaza, ese abakristu bayiririmba baribuka igihe yahimbiwe? Mbere twese tuyiririmba uyu munsi wa none turibuka ko ibyo uyu muhanuzi yavugaga byururwe kuri Yesu Kristu, bikaba bidutunze twebwe uyu munsi wa none. Iyo ubashije gukora uko guhuza igihe yahimbiwe ugahuza n'igihe cya Kristu, ukayihuza n'igihe cyawe, ubona neza neza ko Imana turi kumwe yaduhaye abahanuzi, iduha Kristu wuzuza ibyo abahanuzi bavuze, iduha Kiliziya ikomeza ibyo Kristu yavuze. Ubwo ni ubuzima bwacu nk'abakristu nk'abemera. Koko rero Ukarisitiya ntagatifu ikomoka ku ijambo ry'Ikigereki rivuga ubwaryo gushimira. Ukarisitiya ntagatifu mbere na mbere ni igitambo cyo gushimira Imana, ari naho hava izindi ngabire zose tukesha Ukarisitiya ntagatifu. Turayituraho igitambo, tukayihabwaho igaburo ry'ubuzima kandi tukayironkeramo imbaraga zo kubana n'Imana n'izo kubana n'abandi. Uhabwa Ukarisitiya akabana neza nabi n'abandi nayo abayihabwa nabi, ntabwo bayihabwa ku buryo butunganye. Ibyo kandi ku buryo bugenda bwiyongera uko natwe tugenda dukura mu kwemera, niho Ukarisitiya urushaho kutubera imbaraga z'ubuzima budatuba n'iz'umubiri zabaye nkeya. Insanganyamatsiko tugenderaho muri uyu mwaka nk'uko twatangiye tubivuga, y'ikoraniro mpuzamahanga ry'Ukarisitiya inshuro ya 52 idushishikariza kumva no gutungwa
n'Ukarisitiya nk'isoko y'ubuzima, impuhwe n'ubwiyunge. Izi mpano uko ari eshatu Ukarisitiya ntagatifu izifitemo, kuko ari ikimenyetso kizima cya Yezu Kristu nyirizina nawe akabana nawe, ubuzima bwawe bugasaba Kristu. Yezu Kristu uyu nguyu atanga ubuzima, akaba n'ubiko busotse mu buzima. Mu buzima bwa Kristu harimo impuhwe z'Imana, niyo sura yabo, impumuro yabo, niyo ngenge yabo, n'ubutabera muri Ukarisitiya ntagatifu ni isoko idakama. Niwe wadusabye agira ati mube abanyampuhwe nk'uko so mu ijuru ari umunyampuhwe. Umuhabwa neza mu Ukarisitiya ntagatifu ni ukuvuga umuhanywe kwemera yigiramo ubuzima bwe, maze impuhwe n'ubutungane bwa Nyagasani Yezu bikamusabamo. Mani ya Yezu Kristu mu Mukristu uhabwa Ukarisitiya neza no kubanira abandi, ubu ukaba winjiye munki Bakristu bavandimwe. Ukarisitiya ntagatifu ni injishi y'ubumwe n'ubwiyunge mu buzima bwa Kiliziya. Nibyo nyirubutungane Mutagatifu Pawulo Yohani wa kabiri yashatse kuvuga mu ibaruwa ya gishumba yise zibeshweho n'Ukarisitiya, cyane cyane mu mutwe wa kane wayo, aho umwe bugomba kuranga abahabwa Ukarisitiya, umwe bugomba kuranga abahabwa Ukarisitiya ntagatifu, ubumwe ufitanye n'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ubumwe ufitanye na Kiliziya yawe y'abasangira cyangwa se abatunzwe n'umubiri wa Kristo. Ubwo bumwe dufitanye n'Imana na Kiliziya yacu bigaragarira mu mibanire y'abakristo yacu, ahubwo buragenda bukagera no mu ukwemera. Ariko duhuje kubana neza n'abandi, cyane cyane abudakiyeho abadukeneyeho ubufasha. Si n'ibyo gusa ku bandi, ahubwo no ku byaremwe byose. Niyo mpamvu Kiliziya idusaba kubungabunga ibidukikije, uretse n'akamaro kandi bidufitiye mu mibereho, ariko burya nabyo ni ikiremwa cy'Imana tugomba kubaha no kubungabunga mu mibereho yacu. Na Kristo bavandi, ndashaka gusoza mbibutsa ko mu iyizizwa ry'iri koraniro mpuzamahanga ry'Ukarisitiya ntagatifu twibuka ko Bikira Mariya nyina wa Yezu bafitanye isano ikomeye n'Ukarisitiya ntagatifu ibeshejwe inzu wa Yezu n'uwa Kiliziya ye. Nk'uko bari hafi ya Yezu Kristu mu buzima bwa hano munsi, Ukarisitiya ntagatifu itwaye Yezu muzima muri Kiliziya, irabatwibutsa ikabatwegereza, maze ubuzima bwa Kristu impuhwe n'ubumwe n'ubwiyunge bikarushaho gushinga imizi mu buzima bwawe nk'umukristu n'ubwa Kiliziya yose nk'umubiri wa Kristo. Nyagasani Yezu abane nawe.